gukora ni itegeko ry'Imana. Yego. Ntago ari ibyo abantu bihindiye, ahubwo ni itegeko ry'Imana. Yaravuze ngo nzaha imigisha imirimo y'amaboko yanyu. Ubwo kure yo gukora nta guhabwa umugisha. Imigisha ihishe mu gukora. Kora. Kuko icyo nizera ahangaha ntago abatunzi b'iyi si ari abakiranuka. Yego. Bubaha Imana. Ahubwo kuko gukora ari natural law. Niyo utakubaha Imana ukagenda ugakora urakira. Kuko uwo mugisha Imana irawuguha. Imana itanga umugisha ku muntu washoye amaboko agakora. Neza, irawuguha. Akapurayinga ibitekerezo. Iyo Kristo dukore ni ruwa natirere. Nta bindi iyo ukoze gukora gusa ugashora imbaraga z'amaboko yawe ugakora. Imana iguha umugisha. Ntigeze akererwa ku kazi. Ngiyo report. Time management. Daniyeli ntiyigeze anyereza ngiyo report imugereho. Nta ruswa yagira. Nta ruswa yariye. Mu murimo ntawe. Daniyeli ntawe yarenganyije. Izo fruit rero nizo zakagombye kugaragara ku mukirisitu. Means agakiza ka defininga nyirako. Niba kakurimo ntiwatubeshya. Reka. Agakiza se baragahisha. Reka. Agakiza kagomba kudefinisa. Nk'umugore utwite. Hariga n'umugore utwita tubitira akararikira ibitagira umumaro. Agakiza karenze icyo. Karenze icyo. Rose ntabatwita bakararikira guhora bihumuriza amazirano. Ahisemo ikintu kibi. Agakiza karakudefinisa. Kakaguha niyo mpamvu Yesu yavuze ngo birenze kuba pasiteri mujye mubacungira ku mbuto. Agakiza karenze kuba pasiteri. Waba pasiteri udakijijwe. Kandi ikindi tubitinye ibi bintu biteye ubwoba. Biravuga ngo abavuga ngo mwami so bazinjya mu bwami bw'Imana. Kurimo hari icyo kakuvuze. Yego. Urakoze cyane. Hari ikintu Paulo yanditse aravuga ngo muri mu Bakorinto igice cya mbere umurongo wa 9:25 ngo turi mu isiganwa. Turasiganwa, turi mu isiganwa. Yego. Nisi nayo ikakubwira ngo turi mu isiganwa. Uyu munsi tekinoloji iri ku rwego rwo hejuru kandi n'abakristo barimo ntago bari kure y'uwo murongo. Natwe turahari. Ikimenyimenyi uri kuri iPhone. Neza cyane. Nanjye mfite smartphone. N'iterambere ririmo kwiruka ariko agakiza kaba gasirimu k'iterambere ryihuta. Akazi kacu ka buri munsi tubijyane gute? Kirimo kwiruka. Reka nkubwire kuri iki kintu. Njye nigeze gukora akazi kamwe nkora mu nzoga. Damase wakoze mu nzoga uri umukirisitu? Nakoze. Damase byagenda. Damase tutararenga aha nawe gukorera hariya mu nzoga na hehe. Imana ishobora kukohereza ahantu kubwa specific purpose. Nasanze ari specific purpose uko kazi nari nagasengeye. Naraye ku musozi nsenga witwa Muhungwe. Ndabyibuka ni tariki ziri naraye tariki 6 z'ukwezi kwa kabiri. Umuntu ashobora kugera kumva inzoga ziraryoshya atari Imana ari kujyaniyeyo. Yego. Ngezeyo Imana yambya ngo nguhaye akazi. Kandi akazi kuko tariki 7 z'ukwa kabiri narakabonye. Akazi nakoze nkora akazi ko mu nzoga. Ari Imana igutumye gukora muri burarirwa y'inzoga. No sinari nasenze. Imana iravuga. No se bampa akazi. Ndagakora. Kandi ako kazi niko kamviriyemo uburyo bwo kugira ngo ngere ku ishuri muri kaminuza. Kwirirwa uri gusenga. Ngiye nigeze no kugenda. Ariko arabarokore tugira. Ndagenda mfata ibyatsi. Ndabisengera ngo bihinduke iki? Amafaranga. Kwizera. Aravuga ngo nukwizera. Ngo nukwizera. Ngiye byaranze. Arizeye. Cyane ntabwo ari wageze ku rugero rwiza rwo kwizera ndabase. Narizeye. Ahubwo. Numvishijwe rimbwira ngo we kujya uba injiji bene ako kagira. Ufata ibyatsi urabisengera. Ndagenda ndabireka. Inzi neza yuko ndavuga ati ndizeye nzagaruka byabaye amafaranga. Garutse nsanga byarubu. Ndavuga ati wenda Damase numvishijemo iki kintu. Irabiguhembe. Umuntu uteka mu gikoni. Imana irashaka ngo ukiranuke muri icyo gikoni cyawe. Uri mu karaga ipano. Imana irashaka uneze. Bosi kandi nawe wowe uhemba uwo muntu. Kwiye kumva ko hejuru yawe hari uwundi mucamanza. Umukoresha.
turabasuhuje bakunzi ba Agape Live Rwanda, nanone tubahaye ikaze. Nk'uko bisanzwe tujya tubana kenshi mu biganiro bitandukanye. Uyu munsi nk'uko mwabintumye ntago ndi njyenyine, ndi kumwe n'umwe mu bantu bakunda cyane, abamuzi, abatamuzi muraza kumumenya uyu munsi. Reka ntago ndi butinde, reka muhe akanya atwibwire, niwe tugiye kubana mu kiganiro, sindi bube njyenyine. Rero tubaye ikaze abari impande zitandukanye, reka twibwire, ni karibu. Murakoze cyane. Meze neza? Ndashimira. Tuguhaye ikaze kuri Agape Rwanda. Murakoze cyane. Muramubona tugiye kubana uyu mwanya wose mu kiganiro. Dufite topic nziza cyane, insanganyamatsiko nziza cyane. Ndabararitse mwebwe mukunda ibiganiro by'iyobokamana bya gikristu, izo bita nka challenge, by'abantu bajya bibagora kumva. Tuzanye umuntu kugira ngo adufashe uko abitekereza nuko yasomye, turaza kugirana ibihe byiza. Reka tumuhe akanya atwibwire kugira ngo tubane tuziranye, ubundi twinjire mu kiganiro. Umeze neza? Meze neza, ndashimira. Akwibwira abantu bose baduteze amatwi, bari impande zitandukanye, baba baradusabye ko tubazanira abantu. Ni karibu. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Jean Damascene. Umukirisitu. Yego. Mwamwumvishe bamwita Jean Damascene. Jean Damascene ni umuganga mu buzima busanzwe, ashinzwe aba mu bintu bya pharmacist, ugiye uvura abantu ibintu by'imiti ukabahereza. Uyu munsi ugiye gutanga umuti ku bintu by'ubugingo, abantu bahembuke. Abantu bahembuke. Rero nikaze. Tudatinze twakinjira mu kiganiro, reka musabe adusengere kugira ngo tuze kuyoborwamo n'umwuka w'Imana, tuze kugirana ibihe byiza, ariko n'umwuka w'Imana tuyoboye ndabizi turaza kugirana ibihe byiza. Bana natwe ntujye kure, tuze kugirana ibihe byiza. Nikaze wasenge. Dusenge. Mana yera kandi Mana ikiranuka, turagushimye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye, turagushimye kubw'uburinzi bwawe bukomeye wagomeje kudushiraho, bishimirwe. Niyo mpamvu twinginze muri aka kanya tugiyemo, tuvuga n'ijambo ryawe, ibintu byawe biraturenze, ariko turakwinginze ngo Mwuka Wera azabane natwe, kandi n'abazumva iki kiganiro kizabahembure mu mitima yabo. Tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami. Amen. Akaba aradusengeye. Nuko twinjiye. Uyu munsi dufite insanganyamatsiko Damascene. Abantu baratubajije bati, umukristo ubundi yabaho gute n'akazi? Ati, umukristo ntabwo bishoboka, nakibera umukristo gusa sinjye mu kazi kuko biranyanduza, bimariramo amavuta. Abandi bati, najya mu kazi gashaka amafaranga, hazaba n'umukristo. Abandi batereka da, ngibi ibintu ubu ngubu bimaze iminsi abantu birimo kubacanga, ngarajya mu kazi akagwa, undi mu kanya gatoya akavuga ngo njyewe rero hari ukuntu njya mu kazi cyane, ugasanga ibintu by'amavuta bitangiye gushira muri njyewe. None tugira inama aba bantu, tubireke. Bibiliya bivugaho iki? Mutekerezaho iki? Umukristo n'akazi ni iki? Batubwira ubundi ubuzima muri make, ubuzima ni iki? Intego y'ubuzima ni iki? Wagerageza ukatubwira, ubundi tukinjira mu kiganiro. Murakoze cyane. Iyo nsanganyamatsiko nziza cyane. Mu by'ukuri challenge zo zirahari. Abantu muri iyi minsi usanga bari busy mu kazi, nibyo, kandi karakwiye tugomba kugakora. Ugasanga kuko bamwe baravuga ngo twabuze umwanya wo gusenga kubera akazi kabaye kenshi. Undi nawe akavuga ngo iyo ngiye mu kazi ndarwa, nk'uko yabivuze, kuko kubura umwanya wo kwegera Imana ari byo gusa ndimo isubira inyuma mu gakiza. Ibi bigatuma bamwe bavuga ngo mfashe umwanya nganirwa ngenda nsenga. N'undi nawe utagira akazi, agenda akirirwa muri ubwo buzima agasenga gusa, kandi nabyo ni byiza. Mu by'ukuri ni challenge ihari, ariko hari icyo Bibiliya ibivugaho. Akazi karakenewe muri ubu buzima, kandi n'agakiza karakenewe mu by'ubuzima. Ni ukuvuga nta kigomba kugenda gisize ikindi. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bibiri bigomba kujyana. Ariko reka dukoreshe Bible, turebe icyo Bible ibivuga. Ese nakora akazi kanjye ka buri munsi nkagakiranuka bikagenda neza, cyangwa se akazi nakareka nyereka izi y'amasengesho?
cyangwa se nahitamo akazi aya masengesho abiri. Ariko hari icyo Bibiliya ivuga ngo iki? Bibiliya rero icyo bivugaho, wenda reka duhere mu itangiriro. Imana yaremye ijuru n'isi. Irema ijuru n'isi, yaremye isi kugira ngo abantu bayibeho. Aricyo numvishe gutangira. Imana nayo yarakoze. Ubwayo yarakoze n'umurimo wayo, kuko irema n'umurimo yakoze. Imaze kuwukora rero avuga ngo noneho umuntu nabe ku isi agenga isi, imuremeye ahantu ho kuba. Yego. Kuko nusoma Bibiliya ibice 2 ku murongo wa 15, Imana iha inshingano Adamu, yamuhaye inshingano 2. Iya mbere yaramubwiye ngo hingira muri Edeni. Ni igikorwa, ntabwo ari ukujya mu masengesho. Oya, si amasengesho. Yaravuze ngo cultivate, no guhinga. Kabiri yaravuze ngo urinde, protect y'aho hantu. Ni igikorwa cy'aho hantu. Hinga Edeni, kandi Edeni uyirinde. Urumva ibyo ni ibikorwa byakagombye kugira ute gukorwa, n'imirimo. Ariko nubwo ibyo yamuhaye ngo abikore, ntabwo yavuze ngo abikora uko ashaka, ahubwo yari yaramuhaye skills, yari yaramuhaye ubumenyi, uburyo ibyo bintu yagira ute yabikora. Kuko ntabwo Imana yababwira umuntu ngo kora adashoboye gukora, ahubwo yamanje yamuha ubushobozi. Iravuga ngo jya ahangaha ukore, wahingire, kandi ahantu harinde. Niyo nshingano yahawe. Ntabwo yigeze avuga ngo senga. Oya, ntabwo yigeze avuga ngo senga, ahubwo bishatse kuvuga ngo umurimo wose ukozwe neza mu gukiranuka ni isengesho. Byubahisha Imana. Ako kantu gasubiremo kamese. Umurimo wose ukoze neza wubahisha Imana ni isengesho. Urimo kwera kw'Imana ni isengesho. Kuko ukoze icyo Imana igize ute ishaka. Rero tugarutse twihuse, gukora ni itegeko ry'Imana. Yego. Ntabwo ari ibyo abantu bihindiye, ahubwo ni itegeko ry'Imana. Ntabwo ari ukugira ngo utunge famiye gusa. Birenze ibyo. Oya, kuko gukora niyo tutabona inyungu, ariko gukora bituma umubiri umera neza. Niyo mpamvu bavuga ngo kora siporo. Siporo se iyo ukora nta kindi, unyeganyeza umubiri ukabira ibinure, ukumva uruhutse, ubwonko bugasubira ukumva ukoze umeze neza. Rero gukora si ngombwa kugira ngo dukore kuko ari ibyo dushaka. N'ubundi gukora ni ikintu kiri necessaire ku buzima bw'umuntu ngo bugende neza. Rero umurimo ni itegeko ry'Imana. Ni itegeko umuntu wese agomba kubahiriza. Ni itegeko kuko nayo Bibiliya bivuga. Salomo mu gitabo cy'imigani ibice 6 ndakeka ku murongo wa 8, niho hariho amagambo atangurugara avuga ngo wa munyabutewe sanga ikimonyo kikwigire. Kuko Bibiliya ntikunda umunebwe. Oya, ahubwo Bibiliya ishishikariza abantu gukora, bakaba abantu bakunda gushakisha muri byose. Kuko Imana irema umuntu ikamushyira muri Edeni, hari ibyo itamweretse. Ntabwo ubu gitanda turyamaho nta gitanda cyabaga muri Edeni. Ubu imodoka turi kugendamo ntazabaga muri Edeni. Iyi ntebe twicayeho ntayabaga muri Edeni. Ahubwo ubwenge Imana yatanze ishaka ko abantu babukoresha babashe kudiscoveringa ubutunzi Imana yagihisha ahantu, ku exploitinga ibintu bihari tukabibyaza umusaruro kubw'ubwenge Imana yaduturije muri Edeni. Neza cyane. N'abajya gusenga bakirirwa basenga bati Imana ugira ukuri. Nta bintu Imana ikura mu ijuru iguha ubutunzi buri hehe hano ku isi. Kuko yabwiye umugabo witwa muri Yesaya 45 abwira uriya mugabo witwa Kuro, yavuze ngo nzakwereka ahantu hari ubutunzi bugize ute buhishwe. Buhishwe ni hano mu isi niho budi. Kuko Imana yahaye umuntu gutura ku isi ubwawe, isi akayirinda, isi akayihingira, akayigira nziza. Kutagira ahantu neza no kudakoresha ibintu uko bihari ngo tubibyaze umusaruro ni feyira. Ubu ni inshingano uba wise. Kuko Bibiliya iravuga ngo iyo usomye Zaburi y'15 ku murongo wa 16 iravuga ngo ijuru ni ry'Imana, isi yayiremeye iki? Abantu. Bivuze ngo isi ni umutungo Imana yahaye abantu ngo bawugenge. Mbese baragiriye Imana.
ni manager, umuntu ni manager kwisi. N'abashumba turabashumba b'ibintu biri. Bashumba y'Imana. Ndafashijwe kweli. Nuko bimeze. Rero iyo umuntu avuze ngo ngewe ngiye gusenga gusa sindakora, twibaza iki kintu. Uragenda ugasenga ariko iyo utashe ukenera indira kwaka ugakenera kurya. Ndetse hari n'ibintu biteye isoni. Ari igihe umuntu agenda akirirwa asenga yarangiza agataha agasaba umunyu indaya yaguze yavuye gusambana igura umunyu, wowe uratashe uvuye gusenga ugiye urayisaka, uvuye mu masengesho y'iminsi 3 unyuze ku muntu uvuye gusambana umwatsi ibyo kurya kandi yabiguze mu mafaranga wiriwe agira ute asambanira. Hari n'abayatura mu nsengero kandi iyo bayazanye ntavango y'amafaranga wayazanye uyasambaniye wayazanye wakoze oya, ahubwo urakira amafaranga, sibyo? Rero Bibiliya ishishikariza abantu gukora, kuko igikorwa twabonye ko cyose ukoze uba urimo gusoza gukiranuka kw'Imana. Yego, ukoze mu gukiranuka. Ibyo uvuze nibyo. Yaravuze ngo nzahimigisha imirimo y'amaboko yayo. Ubwo kure yo gukora nta guhabwa umugisha. Imigisha ihishwe mu gukora. Kuko icyo nizera ahangaha ntago abatunzi b'iyi si ari abakiranuka. Yego, bubaha Imana. Ahubwo kuko gukora ari natural law. Niyo utakubaha Imana ukagenda ugakora urakira. Kuko uwo mugisha Imana irawuguha. Imana itanga umugisha ku muntu washoye amaboko agakora neza, irawuguha akapurayinga ibitekerezo. Iyo Bakristo dukore ni ruwanatirere nta bindi. Iyo ukoze gukora gusa ugashora imbaraga z'amaboko yawe ugakora, Imana iguha umugisha. Yego, icyo ni ikintu kiraho, ni ruwanatirere. Noneho iyo ushoye amaboko yawe ukayashora ukiranuka ubona ibirenze. Wow. Kubera yuko utunze ibintu bibiri cyane. Icya mbere utunze Imana nyir'umugisha utanga umugisha, yego, ndetse utunze n'uwo mugisha byo murabifite. Nuvuga ngo ari isi iby'isi urabifite, ariko n'iby'ijuru nabyo ugize ute urabifite. Ubwo si waba urenga kugira umugisha ukitwa nyir'umugisha nk'uko yabwiye Aburahamu. Ubundi iyo wubasha Imana, twebwe twakijijwe, twahawe ubushobozi cyangwa se ububasha cyangwa se citizenship yo kwa abana b'Imana. Bivuze ngo mu rangamimerere ry'Imana twe turimo. Rero ihene ibyara ihene, Imana ikabyara Imana. Ubwo rero natwe duhita tubiki. Niyo mpamvu Yesu yabwiye Abayuda aravuga ngo namwe muri Samweli ngo haranditse ngo muri Imana. Wabyumvise? Bivuze ngo natwe dufite kamere y'ubumana niba twarakiriye iki Imana. Dukwiye kugira umugisha tukabana twitwa abanyamugisha kubera ko dufite Imana muri Imana tugomba kwitunga. Kuko Bibiliya iravuga ngo nimutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Noneho ikongera ikavuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Uwiteka. Rero niba umubiri wawe wawutanze akaba ari urusengero Imana izaruturamo izarubamo. Rero iki nicyo kintu abantu bagomba kumenya gutandukanya. Umurimo ni ruwanatirere, ni itegeko ry'Imana. Ukoze wese Imana imuha umugisha aratunga. Arakoze cyane. Nambyumvishe, umugisha ni ugukora, ubuzima bukenera kubaho ni gukora rero niho hakira imigisha. Imana iravuga ngo mukore muzabona umugisha, nzaha umugisha amaboko yanyu. Hanyuma Damase, Yesu agize gutya, araje ahamagaye abantu, yanyura ahantu abantu bagatinda abandi bakagenda, bagata imirimo, bamwe bakava ku nyanja bakagenda. None no muri iki gihe hari bamwe ngo bapurayinze iryo tegeko bagasiga imirimo, nkeka ko ariho hava no gusenga ibihe birebire ngo bakurikiye Kristo, inzara ikabica, bakazagira effect bahura nazo bavuga ngo twakurikiye Yesu twarabonaga, birirwa mu mashyamba leta yirirwa ifata, kuko bavuze ngo na Yesu abamukurikiye basize ubwato. Uraza kutubwira uyu mukristo ntago ari mu nzira nyazo, kubera ko arimo kuvuga ngo Yesu aravuga ngo ukunda iby'isi cyane
uraza kudusomera muri Yohana 1:2-15 hari ukuntu Yohana yabivuzeho arimo kuvuga ku muntu ukunda iby'iyi si cyane. Uraza kutubwira uwo muntu najya gukora ko Yesu yavuze ngo mukunde ibyo amaso yanyu aho ubutunzi bwanyu buzaba niho n'umutima wanyu uzaba. None dusomera uwo murongo hanyuma udusobanurire abantu batindobani bate imirimo yabo bakurikire Yesu. Reka ko ariho benshi binaturuka bave mu bintu byabo bakurikire Yesu. Dusomera uwo murongo hanyuma unahereho ubwira abantu ba plans ibyo bintu. Mbere yuko nsoma uyu murongo reka ngira akantu mvuga. Yesu wenda abantu hari igihe babyitiranya. Yesu ni Imana. Yesu ni Imana. Imana mu mubiri. Pawulo yaravuze ngo ni we shusho y'Imana itagaragara. Yego. Kandi na Yesu ubwe yarabihamije yuko ari Imana. Urugero ikibihamya nuko muri Bibiliya bayisoma buri wese agasoma afite ibyo ashaka. Yego. Ariko Yesu ni unique. Yesu yaje ari icyitegererezo atwigisha uburyo tugomba kubaha iki Imana. Yego. Urugero umunsi umwe Yesu yiyereka intumwa ze amaze kuzuka bari mu nzu. Tomasi ntiyarahari. Tomasi baramubwira ngo twamubonye twamwikoreye amaso yacu twamubonye rwose yazutse twamubonye. Tomasi yarabahakanye aravuga ngo ntabwo nshobora kubyemera ataje ngo nanjye mwibonere nkore mu bya bikomere aho bateye umusumari nkore no mu rubavu numve hahandi. Tomasi aratsimbara akiri muri ibyo babona umugabo yinjiye yavuye hahandi agengwa n'umubiri. Umubiri ari mu mubiri yari afite limitation. Yego. Ariko yamaze guta ya limitation noneho yagarutse muri natire y'iki y'ubumana. Aba arahakandagiye no kuri Tomasi. Yereka Tomasi. Tomasi abona akora ibikomera arabyibonera afata akaboko akoza ahangaha yumva nibyo. Tomasi yahise avuga ngo mwami wanjye kandi Imana yanjye. Umugabo witwa Yesu ntiyigeze arekarama avuga ngo oya unyise izina ritari ijyanye, ahubwo yarabyakiriye kuko nta reklaration yahabaye ngo abihakane. Rero Yesu yaje afite umwihariko ubumana. Umva akagantu duhite tukerezaho. Hari ahantu Mose Imana ngo yagiye kureba avuga ngo siwambona, ariko hari ahantu mu rutare ngo uhegere uraza kubonamo ngo hari ukuntu hashushanyaga Yesu. Ahantu harasamye mumva ngo aho hantu uzaboneramo ubumana. Noneho dukomeje Yesu aza we ari hano ku isi yaje ijambo rye ryari igikorwa ibyo avuga nibyo akora. Wazagaho ukaza urwaye yaragukizaga. Yego. Kuko ubwo bubasha yaragize ute yarabufite. Waza gushonje akakugaburira kuko ubwo bubasha yagize ute arabufite n'umurimo. Ni ukuvuga ngo ibyo Yesu yavugaga nibyo yakoraga bitandukanye n'abigisha b'uyu munsi. Kuvuga ibintu ntibabikore cyane. Umuntu hari uko agaragara muri public ariko ubuzima bwe buri privacy ugasanga bihabanye cyane. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo kuko ibyo bavuga si byo bagize ute si byo bakora. Noneho Yesu ari hano mu isi we ikintu cyose ubufasha bwose wamukeneragaho warabubonaga. Yego. Si ngombwa ngo agire amafaranga mu mufuka. Urabyibuka bamusaba umusoro yategetse Petero bati genda ku nyanja urobe. Petero agiye aroba ifi akuramo amafaranga arayazana batanzemo imisoro. Bivuze ngo Yesu we arafite undi mwihariko w'ubumana. Kandi nubwo uwo mwihariko awufite natwe abamwizeye arawutwemerera. Yego. Kuko agiye kugenda avuze ngo umva nimunyizera muzakora ibirenze ibyo nakoze kuko njye ndi kujya kwa data. Bivuze ngo ubwo bushobozi yabusigiye iki abantu. Ahubwo Damase nta kuntu abantu bizera Yesu bamubera ibirumbo. Niba Yesu yarakoraga imirimo myinshi kandi akavuga ngo muzakora ibiruta cyane,
uyu munsi abantu barimo gukora ibintu biruta ikintu bya kurumba gusa se, kandi yarabaye siba bararombeye Yesu. kurumba gusa se uburumba burahari. Noneho turi kuza ahangaha rero Yesu ahamagara abantu akavuga ati munkurikire hari icyo yashakaga muri ubu buzima. Yashaka kubamenera ikintu cy'ingenzi muri ubu buzima. Ni ukuvuga ngo yabakuye mu mirimo yabo bagera gute bakoraga, ariko abahamagara indi umurimo urushaho kuba mwiza. Impamvu ni iyihe? Ni uko Yesu yabakuye mu by'isi abazanira iby'ubugingo. Yego. Kandi iby'ubugingo nibyo byasizeho ibi ngibi tubona uyu munsi. Ibitagaragara nibyo byasizeho ibigaragara by'uyu munsi. Ibitagaragara byazanye ibiriho uyu munsi. Noneho Yesu abahamagara abatwara bakamukurikira, yabahisemo kugira ngo babe abavugabutumwa bakomeze misiyo ye, kuko yari azi yuko igihe kizagera akagenda. Yego. Noneho abamaze kubahamagara yabahaye n'uburyo bwo kubaho. Ikimenyimenyi ni ahantu uzagera wumve ngo intumwa zishwe n'iki? N'inzara. N'igihe azohereza ngo mujye kubwiriza muri Isirayeli, abari bazanye amafaranga, abari bazanye inkweto, abari bazanye imyenda, abari bazanye ibintu byose, yaravuze ngo mushire hasi. Muri Matayo ibice 10 uhereye ku murongo wa 7 aravuga ngo nimugende ucyo. Nta bantu se bumva nabi iri jambo, nta bantu bumva niba ari nabi cyangwa neza uratubwira iri jambo bakavuga ngo n'ubundi ntacyo tuzabura. Ariko uyu munsi wa none kubera ikiguzi cy'ubuzima gihenze, kikaba gihenze, kuba hari ibintu bihenze, urarya kubera amafaranga, urambara kubera amafaranga. Yesu aravuga muri yariya ngo nta kintu muzabura, ntacyo muzakena. Uyu muntu akaba arimo azamuka yirirwa imisozi asenga kugira ngo yapurayinge icyo Yesu, niba ari ukwisoma nabi, niba ari ugusobanukirwa uratubwira. Ariko rimwe ukagaruka nk'uko wabivuze, akagasubira kwa maraya mu gitondo kumwaka ibyo kurya. Byagenze bite? Kanze nkubwire nanjye gusenga ndasenga, ibihuru mbijyamo, nkunda ubutayu byose ndabikora. Yemwe ntako ntagerageje kandi na n'ubu nkibigerageza. Ariko hari ugusenga ugasenga n'ubujiji. Ubujiji bubaho. Yego. Kuko nugenda ukirirwa ku musozi usenga, ejo ukirirwa usenga, ejo bundi ukirirwa usenga, uri umugabo ufite umwana n'umugore, baraza kwishyuza amazi, baraza kwishyuza umuriro, baraza kwishyuza ay'ibishimbo, minerivara ziraba zateyemo, murakenera kurya. Wabyumvise? Ibyo byose birakureba, ugomba kubikora. Ahubwo icyo Imana isaba umuntu ni iki? Nuko ajya mu mirimo, iyo mirimo yose akayikora akiranuka. Tuje ahangaha dusoma wa murongo kugira ngo abantu babashe kubyumva neza, babisobanukirwe. Ni urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 2 ku murongo wa 15 aranditse ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu ukunda iby'isi, gukunda Data wa twese ntibiba biri muri we. Iki kintu tugitandukanye. Ni ikintu bavuga ni attachment, kwifatanya n'isi. Ahubwo umuntu agomba kwitandukanya n'isi. Kwitandukanya n'isi iyi Bibiliya ivuga kandi isa yirimo. Yesu yaranabivuze gusobanurira. Uri mu isi ariko isi si wawe. Twebwe mu isi turabimukira. Damase birashoboka ube mu isi ibintu ntisanisha nabyo. Birashoboka kuko utazubahiriza iyi kondisiyo ubwo ntazajya mu bwami bw'iki bw'Imana. Kuko biravuga ngo nta kundi isi ntashobora kunezeza Data. Niba udashobora kumunezeza rero ukora ibya kamere. Damase tubwire kuri ako kantu avuze ngo ntukunde iby'isi. Yego. Kandi wowe nyine tugereranyirize X levels z'ibiryo dukundamo ibintu. Hari ukuba nkeneye kuba mu nzu nziza. Kuko abantu b'Imana sinkeka ko kuba mu nzu nziza bitanejeje. Ariko n'abisi nabo barabishaka. Kandi gukunda isi dusobanurire. Gukunda isi. Reka nze rero dukoreshe ibi ngibi. Gukunda isi ni ugufata bya bindi, ubu butunzi bw'isi cyangwa se ibinezeza by'isi ukabigira priorite kurusha urukumva umuremyi wawe. Gushyira ibintu mu mwanya, ibintu dukenera priorite. Rero niyo mpamvu Yesu yakoze priorite. Aravuga ngo nimumanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwabwo, ibindi byose bizaba inyongera. Wabyumvise? Ni ukuvuga ngo kugira ngo ugire iby'isi hari icyo ugomba kubanza. Deja iby'isi twarabihawe kuko ntabwo Imana iva mu ijuru ngo ihinge ubu butaka, ntabwo iva mu ijuru ngo inywe amazi ari ku isi. Yayaremye kugira ngo abantu bayakoreshe. Yego.
kandi ijya kuyarema ntiyayaremye amazi yadutanze kubaho. Niba ari ikiremwa gitoya ku isi ni umuntu, kuko umuntu yaje nyuma y'ibindi byose bimaze kuremwa. Rero ntabwo twagiye ngo tubwire Imana ngo rema ibyo kurya, oya, ahubwo mwibutsa aka kantu abantu baduteze amatwi babyumve. Kurya ni natiro law, ni itegeko. Nutarya uzapfa. Nudakora ntuzabona ibyo kurya, kuko turi mu gihano, turi mu muvumo. Wa wundi Adamu yahanwe, nta mugore uzabyara. gatatu 19 aravuga ngo gututubikana ko mu maso kwawe niko kuzaguhesha iki? Umutsima. Iryo ni ijambo Imana ubwayo yivugiye, ni itegeko. Rero kurya ni natiro law, gukora ni natiro law. Ni ukuvuga ngo iyo ibyo bintu utabyubahirije deje uba wamaze kudeviya. Ibi bintu ntabwo bireba umukirisitu cyangwa utari umukirisitu, gukora ni itegeko. Ni itegeko. Noneho tukaza ibyo bita gukunda iby'isi ni iki? Rero icyo biri dusaba ni iki? Yesu yavuze ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana. Akarero bivuze ngo wikunda, tuvuge iyi telefone ni yanjye, sibyo? Byababaza gukunda telefone udakunda uwayikoze, kuko uwayikoze aracyafite ubushobozi bwo gukora indi ndetse no gukora multiplication y'iyi ngiyi. Ni manufacturer ukora ibyo bintu. Bivuze ngo nukunda isi ukirengagiza uwayiremye, kandi rero wakagombye kuba priority, kandi afite ubushobozi bwo kuyitwara, ubwo ni ubujiji ufite. Ahubwo iri kudushishikaza ukavuga ngo mwe gukunda iyi si, kuko isi irashirana no kwifuza kwayo. Imana yatubwiye ngo iyi si ntigihari, ubundi isi yamaze gucirwaho iki? Iteka. Uyikunze rero ukunze nothing, kuko ejo bundi zavaho. Nta foundation nziza gukunda iby'isi utakunze Imana mbere. Ahubwo nukunda Imana ukirengagiza iby'isi niho uzabona icyo ushaka, kuko Bibiliya itubwira ngo iki? Mateyo 25 urukumva ku murongo uhereye nko ku murongo wa 32 ukamanura, niho hari ijambo ndaparaphrasing rivuga ngo nimuze mwebwe abo data yakunze cyangwa se yatoranyije, muze muraga ubwabo bwatunganyijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Nukuvuga ngo mugiye guhabwa ubwabo bwatunganyijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Tugiye kwakira isi nshya kuko yamaze gucirwaho iki? Iteka. Nukuvuga ngo ukunda isi akunze ubusa, kuko isi ntihari, nubwo tuyirimo ariko ntihari, yamaze gucirwaho iki? Iteka. Ahubwo ukunze Imana, ukunze umuremyi, akunze isi nshya, ya yindi yabikiwe iki? Abera. Rero ni inama Bibiliya itugira bavuga ngo mwikunda isi, isi irashirana no kwifuza kwayo, kandi nimukunda isi ntabwo mushobora kunezeza iki? Umuremyi, kuko iyi si yamaze kwandura. Reka nkivuge gutya, abatubaha Imana isi barayikunze koko, bamwe bayihinduye Imana yabo kuko bayisimbuje iki? Umuremyi. Ariko umuremyi arabona ko nta kindi kintu, ariko umuremyi we yamaze kuyiciraho iki? Iteka. No kuvuga nta rufatiro ruzima rwo gukunda iby'isi. Ahubwo icyiza ubu dukwiye gukora ni ugushaka agakiza, ni ugukurikira Imana, ariko mu buryo tuyikurikiramo make sure that uracyari ku isi, uracyakeneye ku applyinga itegeko ry'umwami yatanze. Kandi ikindi systeme turimo, isi iyoboye umuntu. Uzi yuko umuntu atarayobora isi na rimwe? Ubu ntabwo umuntu ayoboye isi, ntabwo bishoboka, kuko ni systeme nibi. Utayobowe n'Imana ayobowe n'isi. Icyo haye umwanya nicyo, kuko reka nkwibutse ijambo Yesu yavuze. Yaravuze ngo ntawe ukeza abami babiri. Hari utaryumva neza gute? Ntawe ukeza abami babiri. Arangije avuga ngo ntawe ubasha gukunda Imana n'amafaranga. Yego, nibyo bintu bibiri yagize ute? Yavuze. Ni ukuvuga ngo isi yo iyobowe n'amafaranga, cash money, faranga. Mu gihe undi mwami utagaragara wasizeho isi nawe akeneye yuko tugira ute? Atuyobora, atugenga. Yego. Rero twe dukoronejwe n'ubutunzi bw'isi. Aba bantu uko ubona mu gitondo ubona imodoka zicicikana, bose bagiye gushaka iki? Amafaranga. Yego. Ariko ntushobora kubona kira kivuga gicicikana kivuga ngo tugiye gushaka Imana. Kubera iki? N'abaza gukora baza gusenga ni extra. Biza nyuma y'iki?
y'akazi. Hari igihe ugiye kumubaza wumva atarimo gushaka Imana, ahubwo arimo gushaka ibijyanye. Niyo ugiye kumva aho basengera, abenshi bumva bavuga ngo Mana akazi ndakabohoje mu izina rya Yesu, yanagera akagakora nabi. Ntaha agaciro iki umuremyi. Ariko sisiteme uko yari imeze, Imana yahaye umuntu ngo agenge isi, ntago yahaye isi kugenga iki umuntu. Yego. Rero umuntu ntabasha kugenga isi adafite Imana. Iyo udafite Imana isi irakuganza, yego, ikakwiyoborera. Niyo mpamvu ujya kumva kanaka yisha undi bapfuye iki amafaranga. The king of this world. Amafaranga ntago ari Satani. Ntago ari Satani. Bose Damascene ntago ari Satani. Imana ibyohere Satani amanuka mu isi. Ntago ari Satani. Yaravuze ngo wasiwe ugushije ishyano kuko umubi yakumanukiye. Yego. Aha, none tuvuge ko atari Satani gute? None se kuki Yesu ananiwe gutandukanya amafaranga na Satani? We yivuge yuko ntawe ukeza abami babiri, ntawe ubasha gukunda Imana n'amafaranga. Wabyumvise? The king of this world ni amafaranga. Damascene, amafaranga ni ikintu gikomeye. Umunsi umwe umuntu yaraje abaza Yesu, aramubaza ngo nkora iki kugira ngo njye mu bwami bw'Imana, ndege ubwami bw'Imana. Aravuga ngo genda ugurisha ibyo ufite. Umugabo avuga ati reka. Urakoze cyane. Ako rero niko kavuga ngo kwitandukanya n'iby'isi. Yego. Ni ukuvuga ngo niba 5,000 byatuma wica mwene so, urukumva wabisimbuje bivuze ngo uyobowe n'isi. Ariko Pawulo waravuga ngo ibyari indamu yanjye nabibonyemo igihombo, ndetse mbibona nk'amase kubw'ubutunzi butagereranywa nabonye muri Kristo. Yego. Sibyo? Ni ukuvuga ngo iyo uhisemo gukurikira Imana, Imana ikwereka revelation irenze iyi ngiyi. Kandi ikindi arega abakunda isi barahumye. Yego. Ndaguha urugero ngo Aburahamu yabaga mu mahema, yari afite ubutunzi. Aburahamu yari umukire, ngo nuko agiye kubona ngo agira ishurirwa, ngabona ururembo rwitwa Yerusalemu. Yego. Ngagiye kubona iyo Yerusalemu maze kuyihanga amaso, ngaravuga ngo njye ntago nzatura, ntago nzubaka umuturirwa umutamenwa aha ku isi, nzakunda nibere mu mahema. Ntegereje ururembo, ngo yemera kubana na Isaka mu mahema, ngo kuko ishurirwa yagiraga yabonaga inzu nziza, ururembo rwiza yagombaga kubamo. Ni ukuvuga ngo abantu bafite Imana, Mwuka Wera bahishurira ubutunzi burutaho kubona ibyo mu isi hanze y'amaso cyane. Ukaba mu isi ariko utayirimo. Neza cyane. Neza cyane. Ni ukuvuga ngo ubundi turi mu isi ariko si iwacu. Siko Pawulo yavuze se? Niko na Yesu yadusengeye. Ariko twebweho iwacu ni mu ijuru, no dutegereje ko Umukiza azaba. Rero twebwe turi abashitsi ahangaha. Umushitsi yitwara nk'umushitsi, agenda yigengeseye, ahora ashaka amakuru y'iwabo. Yego. Rero icyo turi kuvuga, kora umurimo wawe neza, ariko ukora uzi yuko uri umushitsi, ufite aho werekeza. Ugomba gukora umurimo wumva ko ahantu uri atariho urufatiro rw'ibintu, umutima wawe wose. Yego. Kandi ikindi ubutunzi bwa mbere ni agakiza. Iyo ufite agakiza, ibindi birizana. Damascene, agakiza tukagere gute nk'ikintu cy'ingenzi? Agakiza se kazatuma hari akazi dukora kandi tukareke? Agakiza hari ibintu kazaturemera? Reka nze nkwereke Bibiliya. Umugabo witwa Daniyeli yabaye i Babuloni, ajya i Babuloni akijijwe. Agezeyo atoranwa mu bantu batatu umwami yatoranyije, bagombaga guhagararira abandi muri icyo gihugu. Yatoranyije 120, arongera atoranya batatu bari hejuru, akaba n'umwami. Daniyeli niwe muntu Bibiliya igaragaza nk'icyitegererezo wabashe gukiranuka mu murimo we, awukora neza kandi yemerwa n'Imana. Imana ikamwemera, n'abandi bakorana nawe kandi neza. Daniyeli ntiyigeze akererwa ku kazi, ngiyo report time management. Daniyeli ntiyigeze anyereza, ngiyo report imugereho. Nta ruswa yagiraga? Nta ruswa yariye mu murimo. Ntawe. Daniyeli ntawe yarenganyije, iyo report ntayo tubona. Ahubwo Daniyeli yakoze akazi ke, bigera naho umwami amuzamuye ashaka kumurutisha abandi barebye ukuntu ibintu abikora neza, bamugirira ishara ngo uyu munyamahanga atujyanye inamba, ahubwo bahitamo kumugirira ishari. Ukuvuga umuntu wese waharaniye gukora umurimo wese mu gukiranuka, Imana
hari ibintu iramushyigikira ahubwo twakwibaza ngo foundation yawe agape ni iyihe? Yego foundation yawe ni iyihe? Nkunda izina rya Daniyeli riravuga ngo Imana niyo mucamanza wanjye. Imana niyo mucamanza wanjye. Ni ukuvuga ngo ibyo yakoraga byose yumvaga yuko afite umucamanza. Rero ntiyakoraga yitaye ku bacamanza b'isi kuko batamufiteho ububasha bwo kumucira urubanza, ahubwo afite umucamanza uri mu ijuru. Daniyeli rero niyo mpamvu mu mirimo ye ya buri munsi, kuko yari yaremeje gukurikira Imana, yari yemeje kugira ngo abe igikoresho cyiza cy'Imana, Imana yamubaye inyuma iramusaporuta mu byo yakoraga byose. Yari afite umucamanza mu kazi ke, directeur technique adahari, umuyobozi nyirunaka w'ikigo adahari, yari afite umucamanza muri we. Yakoreraga ku jisho. Gukorera ku jisho ntabwo ari ikintu cyiza. Ntiyigeze abikora. Yafashe umunyababuloni ngo amusumbishe umuyisirayeli, cyangwa afata umuyisirayeli amusumbisha abandi, ntabyo yigeze akora. Yari afite umutima uhana. Ikirenze kuri ibyo, yari umukuru w'abaraguzi. Nubwo kuraguza ari ikizira imbere y'Imana, tekereza umuntu wakuze wakiranutse abakuriye. Wabyumvise? Bivuze ngo aba bantu urukubona nicyo kibazo dufite. Ubu ngubu umuntu ni umurokore, wamushyira muri kampani yawe, ejo ukamufata yanyereje. Imana irakuzamuye kugeza hejuru, iragukomeje, ejo ukumva ngo ni wowe watangiye kwadukira ya mico mibi, kurenganya abandi, uri gusambanya abagore cyangwa se abagenzi bawe, ugasanga warahindutse. Kubera iki? Burya wa muntu ntago akijijwe, ahubwo hari ugukizwa gutewe n'imibabaro urimo. Hari agakiza umuntu ajyamo n'ibikomere byose akabijyanana, gashingiye ku mibabaro. Yego. Atari uko ukijijwe, ahubwo ari imibabaro y'isi yagukanze bituma uca bugufi. Noneho y'akantu kabonetse, uraza ukagaruka ugasubira ukuri. Noneho Daniyeli we tugarukeho, ibyo byose Daniyeli yari afite position, ntabwo yigeze akora ikibi ashingiye kuri position ye. Yari afite ububasha, ntiyigeze akoresha ubwo bubasha bwe ngo yinezeze ngo cyangwa akore ibikushanyije n'ubushake bw'Imana, ahubwo Daniyeli yabaye true representative w'Imana, yabaye icyitegererezo cyiza cy'Imana mu murimo. Damase aruvuze ngo fondation y'ikintu cyiza ni agakiza. Ubu hari akazi agakiza ubwako ukura, yari true salvation kakurimo, kakuzamo ukavuga ngo aka kazi ndagahaze kubw'agakiza, kandi ukeneye kubaho, ukeneye kwambara, ukeneye what and what, kubera isi turimo uyu munsi. Agakiza karakura kakakuvanamo cyangwa kakakuremera akazi. Urakoze cyane. Ahubwo twakagombye kumenya ngo ese agakiza gashobora gutuma kadufasha katwemfluencinga mu buryo bwo guhitamo kariyeri cyangwa se ibyo dukora. Yego. Ahubwo uramutse katakwemfluencije waba ufite ikibazo, kuko icyambere ni agakiza. Ujya agakiza rero kakujyanye. Biravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'iki? B'Imana. Ese uyoborwa n'Imana, yaho Imana ikwerekeza. Business yawe igomba kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Neza cyane, kuko umva nkubwire, ntabwo uzaba uri pasiteri ngo ufite akazi ko mu kabari. Ntabwo ibyo bizavamo. Urabyumvise? Ntabwo uzaba uri umuririmbyi, uririmba hano mu rusengero, niturangiza tujye kukubona uri n'umushusharugamba muri gumaguma. Wabyumvise? Uri umushusharugamba Rayon Sport yakinye, niwe ufite vuvuzera urimo gufana, ufite vuvuzera. Ntabwo ibyo bigomba. Situvuze ngo abakristo bari gukunda sport, bari gukunda ibintu, oya. Ahubwo gengwa n'agakiza. Kakuyoboye gute? Iwawe agakiza kakuyoboye gute? Ukubanye n'umuryango wawe. Iwa muri societe agakiza kakuyoboye gute? Ikiri gutuma rero abantu baferinga muri iyi minsi, aho kuyoborwa n'agakiza bayoboye we na kamere. Ubundi reka nkwereke icyo birivuga. Iravuga ngo iyo umuntu afite kwizera yamaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, yera imbuto za Kristo. Wa mwuka urimo uproducinga fruits. Izo fruit rero nizo zakagombye kugaragara ku mukristo. Means agakiza ka defininga nyirako. Niba kakurimo ntiwatubeshya. Reka agakiza se baragahisha. Reka agakiza kagomba kudefinisa. Imwe umugore utwite.
hariho n'umugore utwita tubitira akararikira ibitagira umumaro. Agakiza karenze icyo rose nta batwita bakararikira guhora bihumuriza amazirantoki. Ahisemo ikintu kibi. Agakiza karakudefinisa kakaguha icyerekezo. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo birenze kuba pasiteri mujye mubacungira ku mbuto. Agakiza karenze kuba pasiteri. Waba pasiteri udakijijwe. Kandi ikindi tubitinye ibi bintu biteye ubwoba. Biravuga ngo abavuga ngo mwami so bazinjira mu bwami bw'Imana, ahubwo bakora ibyo data yagize ute ashaka. None avuga ngo bamwe bazava ngo bahanuye mu izina ryanjye. Wahanura mu izina rya Kristo udakijijwe. Mwakoze ibitangaza mu izina rya, wakora ibitangaza udakijijwe. Wabyumvise? Ibyo byose aho karangije avuga ngo ukora ibyo data yagize ute ashaka. Yego. Intumwa zivuye kubwiriza yarazirebye zaje zirata ngo twirukanye abadayimoni, twakijije abarwayi. Arabitegereza. Luka 10:20. Yego. Ageze avuga ngo nibyo koko mwabavuze barirukanka. Ariko koko mwirate niba amazina yanyu ari mu gitabo, yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Niyo mpamvu agakiza si ibyo tubona turebesha amaso, ahubwo agakiza birenze ibyo. Yego. Inshuti yanjye, niba hari ikintu gikomeye ni ugukizwa. Gukizwa ntabwo ari ikintu mu gitondo umwana abyuke ngo akore. Gukizwa n'umurimo. Gukizwa umva nkubwire, nk'uko umuntu ahera mu wa mbere akaziga akazageza igihe yitwa porofeseri. Gukizwa nabyo agakiza barakiga. Pawulo yavuze ngo mpfa buri munsi. Kubera iki? Apfa buri munsi kubera iki? Arahagera agacumura, arapfuye. Ejo akihana akazubu, ejo agacumura. Bivuze turitoza. Iyo uri kwitoza ikintu rero ntabwo ukimenya ako kanya, ahubwo iyo ukora umwitozo ugenda umenyera. Niyo mpamvu Paul yanditse akavuga ngo kugeza igihe tuzagera ku kigero nk'icya Kristo. Ntabwo ibyo biza ako kanya, ahubwo gukizwa ni umwitozo. Duhora dupratika buri munsi. Ukavuga ngo natukanaga 5 ku munsi, ariko nzihangana byibura kabiri. Ni umwitozo ukora. Ejo ugafata bati noneho na kabiri ngakuyeho. Wabyumvise? Ni umwitozo. Kubaha Uwiteka turabyitoza. Ni ibintu umuntu yitoza bikaba imyitozo ya buri munsi. Agakiza kagakura. Kuko ukiranuka kuvuga ngo ntabwo uriba ugasigara n'irari. Gerageza no gukiranuka kurari. Irari wamara kurivaho ugasanga ugira umujinya. Gerageza no gukiranuka ku mujinya. Umujinya wawe uvaho ugasanga ugira urutoto. Wabyumvise? Ni ibintu twiga buri munsi, aho wambaza ngo tubyegira. Umuntu yigira he muri iryo myitozo ya buri munsi? Atorezwa. Umva rero Yesu agiye kugenda yavuze ngo simbasize nk'imfubyi, ahubwo nzaboherereza umufasha. Ngo uwo mufasha naza rero azababera umwigisha. Ubwo bw'amasera mu mumaro wa mwuka harimo kwigisha umuntu. Icya kabiri harimo kwibutsa umuntu. Eko rero bavuga ngo azabigisha, azabibutsa n'ibyo nababwiye mwibagiwe. Yego, utazi ntago yamwibutsa. Tugomba no kumenya. Noneho yende no ku bya data asigaranye abibamenyesha. Azafata ku by'Imana. Niyo mpamvu njyewe iyi Bible yo nyisoma. Bible ntabwo iduha amakuru yose. Imana se wayandika? Ntabwo byashoboka. Yajyamo? Ntabwo byashoboka. No, Bible ni summary. Summarizinga uzarebe niyo ukisoma ngo Imana yaremye ijuru n'isi. Nta kindi kintu yongera kuvuga ku ijuru. Ihita ikomeza na gahunda y'iki y'isi. Iyo usomye Yohana mu gice cya nyuma, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ni muri 20, naho havuga ngo ibintu Yesu yakoze ntago wabyandika ngo ubona aho byandika. Wabyumvise? Niba ari byo yakoreye hano mu isi tutabona aho tubyandika, bavuze ngo bandike iby'ijuru. This Bible is a summary. Ahubwo harimo amakuru dukenewe kumenya. Kandi ikindi, iyi Mana ntabwo dushobora kuyimenya n'ubwonko bwacu. Paul yavuze ngo ningera aho ngaho nibwo nzagusobanukirwa nk'ukunzi. Ubu ngubu ni ukwirebera mu birori, ni ukwiyumvira mu birori. Ntabwo ushobora kwisobanukirwa. Niyo mpamvu
ntushobora kondisiyo yo kumenya Imana n'imwe. Icya mbere ni ukumenya Yesu. Kumenya Yesu akaguhesha kumenya Imana. Nta kunyura hirya y'uwo nzira ukuri n'ubugingo. Ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Nta muntu n'umwe wigeze kumenya Imana. Kristo niwe wayigishije. Tamase aha hantu tuzafata umwanya tubiganire ukuntu Yesu ari we nzira. Reka umfashe twumvikane iki kintu waruvuze kuri fondasiyo y'agakiza. Numva ndafashijwe. Numva ni umwanya mwiza tukugira nk'urufatiro kugira ngo mu mikorere yacu ya buri munsi umukristo n'akazi agire influence mu kazi. Dukuyemo n'ikintu gikomeye ko agakiza kadefininga umuntu, gasobanura umuntu. Tuza gusanga hari n'akazi utakora kubera agakiza kakugezemo. Cyangwa ngo agakiza ubwako kabikwemerera. Niba kakurimo hari icyo kakuvuze. Urakoze cyane. Hari ikintu Paulo yanditse aravuga ngo muri mu Bakorinto igice cya mbere umurongo wa 9:25 ngo turi mu isiganwa, turasiganwa, turi mu isiganwa. Nisi nayo ikakubwira ngo turi mu isiganwa. Uyu munsi tekinoloji iri ku rwego rwo hejuru kandi n'abakristo barimo ntabwo bari kure y'uwo murongo. Natwe turahari. Ikimenyimenyi uri kuri iPhone. Neza cyane. Nanjye mfite smartphone. N'iterambere ririmo kwiruka ariko agakiza kaba gasirimu k'iterambere ryihuta. Akazi kacu ka buri munsi tubijyane gute kirimo kwiruka? Reka nkubwire kuri iki kintu. Imana nta hazazigira. Nta n'ahisigira. Imana ntikura. Bivuze n'ijambo ryayo n'iryo. Yego. Nta tangiriro rigira, nta n'iherezo. Ntirimitwa n'ibihe tugezeho. Njyewe uko mbyumva mu mitekerereze yanjye, imbere y'Imana nta update ihari. Nta update zihari. Nta update. Kuko n'Imana idahinduka n'ibyayo ntibihinduka. Ahubwo update ni ijambo rikoreshwa ku muntu. Kuko umuntu agenda akura yiyongera mu bumenyi, ariko Imana ntiyiyungura ubundi ubwenge. Yego. Rero ntabwo agakiza k'Uwiteka cy'Imana akaba update. Ahubwo bireba ngo mugume nk'uko mwagize ute mwahamagawe. Ahubwo ikiri gutera abantu guhinduka n'irari riri muri bo, noneho riri kuba exposed n'iby'isi tugezemo uyu munsi. Uyu munsi umuntu ufite smartphone ari kugenda accessinga any information. Yego. Niyo mpamvu abantu benshi bameze nk'abasazi muri iyi minsi. Kubera iki? Bafite n'amakuru adakenewe. Yego. Bura kumenya ni byiza. Yego. Kumenya ni byiza. Kandi umuntu ageragezwa n'icyo amenya. Ugeragezwa n'icuza. Kumenya ni byiza. Ariko kumenya ibyo udakwiriye kumenya ni ikibazo. Fuze hari ibintu, hari container y'ibintu tugomba gufatamo n'ibyo tutagomba gufata. Arega brain yacu ifite limit. Yego. Rero tugomba kumenya ubundi ikiranga umuntu muzima yakagombye kumenya limit ye ni. Icyo nshoboye gukora ni iki, icyo ntashoboye gukora ni iki. Icyo udashoboye gukora don't waste your time. I Babuloni abasore batatu bagezeyo baravuga ngo hari ibyo tugomba gukora, hari ibyo tugomba gufata, hari n'ibyo tutagomba gufata. Neza cyane. Aravuga ngo ngewe kubera agakiza kanjye sinzarya ibyo kurya by'ibwami. Nzarya ibishyimbo. Inyama zihari n'amasenge. Inyama zihari. Amazu meza abaye defined. Abantu n'abandi neza cyane. Abaye defined by salvation. Agakiza karamudefinishije, gategetse ibiryo agomba kurya. Babyumvise aho kurya inyama zaterekejwe ibigo abana akamutegetse kurya ibishimbo. Ubu means hari akazi utakora. Aho kuba minister kuri ruswa wakareka uhisemo kuba umuboyi kajya guhinga kugamagana harya bageze ku 1000. Guhingira 1000 sibyo? Aho gutunga etage uriganyije imfubyi uhisemo kuba umutindi nyakujya kubwo kubaha iki? Imana.
agakiza karakudefine. Agakiza karakudefininga mu buzima bwose. Yego. Rero tutarareka ngo tube defined by salvation, turi gukora ibyo kamere yacu ishaka, ntabwo turi gukora ibyo Imana igize ute ishaka. Niyo mpamvu rero tugira ngo cyumvikane neza, abantu be kwitiranya umurimo no gukiranuka. Damase, duhurize umuntu akore maximize, ageze ku rwego akaza agakore neza gute n'agakiza, kandi Imana ivuge ngo uyu muntu ndamwemera, ku buryo Farawo azajya avuga ngo wow, uyu muntu twakuraho umuntu nk'uyu twashyira mu kazi nk'aka, kandi n'umurimo we akawukora neza. Njye uko mbyumva, umukristo agomba gukora bijyanye no gukiranuka, biri ovara biri kumwe. Kuko Yakobo yaranditse ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfu. Bivuze ngo dufite agakiza nibyo, ariko ako gakiza dufite, itegeko rya mbere batanze ni ugukora. Yego. Ugomba gukiranuka mu kazi kawe ka buri munsi, ukagira wa mutima witiranwa n'izina rya Daniel, umucamanza, ukareba umucamanza wawe. Kuko ibintu biri kwica abantu ubu ngubu, bari kugenda ari umukristo yagera mu kazi, yarangiza bakavuga ngo hari inama iri bube, bagerayo bagasanga bari gukoresha inzu, bagatanga bati ese ndanywa amazi, abandi bari kunywa bafashe ntuza. None hari igihe bavuye hasi, iyo whisky atarigeze ayibonaho, ako ka Bavaria atarigeze akanywa, n'akandi ka Red Bull cyangwa se n'utuwayini tundi, barangiza akavuga ati nari naracitswe rwose, agatangira akabihagurukira. Wabyumvise? Ikindi baba bashaka kugira ngo bisanishe n'abandi. Yego. Njye nigeze gukora akazi kamwe, nkora mu nzoga. Damase, wakoze mu nzoga uri umukristo? Nakozemo. Damase, byagenze bite? Nakoze kandi nta nzoga nanyweye, nta nimwe, ntago ndanywa inzoga. Noneho ahubwo umusore twagenanaga yajyaga ambwira akavuga ati ariko nkawe ntitwajyana mu kabyiniro ngo tubyine, ntago wafungura icupa ngo urimo, ubundi nkawe uri mu abati ntuzongere kunkurikira. Ndabyibuka uwo munsi uwo musore yarabimbwiye, ndamurakararira mu mutima, sinabimwereka. Umunsi umwe sinzi akantu, nagiye nirarira gusenga, naraye kuri paruwasi ya Gisenyi ndi gusenga, ahantu nabaga mu masengesho, nuko hari icyumba cy'amasengesho ndahajyama mu gitondo nje, ndangije numva ntari bujyane nawe. Uwo munsi yaragiye aragonga yica umuntu. Byarabaye gutyo, ariko we yabivuze agira ngo ntago nabyumvise, ariko nabyumvise. Hari imibabaro tugomba kugira ku bw'agakiza. Agakiza hari ibyo kakubuza, yewe n'akazi wakavaho ku bw'agakiza, kandi wakavaho Imana ikaguha kandi kagomeza kubaho. Ariko nanone ku mukazi wa represent Imana. Daniel icyo yarakoze tumugarukeho, baravuze ngo dusenge umwami mu minsi 30. Daniel ngaragenda ahita yifatira akarago, we afungura idirisha agerekeye Yerusalemu, asenga Imana. Bivuze ngo ibyo yarakoze byari bimwukanishije hehe mu kazi, yemera kujya muri bisi. Akoze risiko bamuterera hahandi, Uwiteka aza kumuhamya, kubera Uwiteka niwe mucamanza we. Yego. Bari bibwiye yuko bamusize down, bamurambitse hasi, ahubwo agaruka noneho Daniel yabaye Daniel. Yego. Abashaka mbese ahubwo dutinyuke tube turi representative y'Imana. Ubundi nta ukorera Imana irikorera. Ahubwo ikico dukeneye twebwe ni boldness, no gushira amanga. Yego. Gushira amanga. Kuko ni wemera kubabazwa ku bwa Kristo. Kristo none se kuki yavuze ngo niba bashira mu nkiko, don't speak on your own, I will tell it to you myself. Ntukagire icyo uvuga, ahubwo njyewe at right time umwuka azaza kubwira icyo ugize ute uvuga. Ahubwo twebwe dushaka kuri represent, aho kugira ngo Imana ikorere muri twebwe. Ase twakwiganya Yesu aravuze ngo ibi nubwo ndi kubikora si njyewe, someone inside me. Turi muri njye arankoreramo, ni uri kubikora. Haleluya. Abyumvise? Avuga ngo ngenda data turi kumwe ndi jyenyine se, data turi kumwe. Niyo mpamvu yavuze ngo umbonye ababonye data. Yego. Kubera iki? Data ukora umurimo ari muri we. Natwe rero twakaretse Imana igakora umurimo muri twe. Wabyumvise? Aravuga ngo nibyo mvuga si ibyanjye, ahubwo data nibyo namubona, nibyo namwumvanye. Damase, tutararenga nawe gukorera hariya mu nzoga na hehe,
Imana ishobora kukohereza ahantu ku bwa specific purpose. Nasanze ari specific purpose uko kazi nari nagasengeye. Naraye ku musozi nsenga witwa Muhungwe. Ndabyibuka ni tariki ziri naraye tariki 6 z'ukwezi kwa kabiri. Umuntu ashobora kugera kumva inzoga ziraryoshya atari Imana ari kujyaniyeyo. Yego. Ngezeyo Imana yambye ngo nguhaye akazi. Kandi akazi kuko tariki 7 z'ukwa kabiri narakabonye. Akazi nakoze nkora akazi ko mu nzoga. Ari Imana igutumye gukora muri burarirwa y'inzoga. No sinari nasenze. Imana iravuga. No se bampa akazi. Ndagakora. Kandi ako kazi niko kamviriyemo uburyo bwo kugira ngo ngere ku ishuri muri kaminuza iyi ndi kurangiza. Ahubwo twebwe abarokore hari igihe sinzi uko umva nkubwire agakiza ntago gahindurwa na miriye ugiyemo. Miriye ntago miriye hinduramo agakiza. Ndabyibuka hari igihe wenda hari ibintu bijya bibaho Imana igihana. Turaho hari nabaga mu buzima bakabona njyewe abo tubana ntago njya gusangana nabo inzoga ntago tugirute hakaba hari aho tudahuriza. Nge nkahita mfata umwanya nkagenda nkarara mu cyumba cy'amasengesho nsenga mu gitondo nkaza nkabyuka ngakora akazi nkuko bisanzwe. Nta wamenyaga ibyo yuko mbikora ariko nibyo nabagamo. Ni ukuvuga ngo aho ngaho niho nakuye umugisha wo kujya muri kaminuza, niho nakuye amafaranga, naguze ibikoresho njye muri kaminuza njye kwiga. Rero abarokore b'iyi minsi ikibazo gihari ntabwo bashaka kwibogwa n'Imana. Imana ishobora no gufata ubugoryi bwawe ikabukuramo icy'umumaro. Turaho tudafatika Imana ikadukora. None se reka nkubaze, Salomo yagiye kuba umwami ntago se yari yavutse ku buryo butemewe ariko kuko yarazwe ingoma. Iyo uri umukiranutsi, iyo uri umukiranutsi Imana irakudefanda ikurwanaho no mu mirimo yawe naho ushoye amaboko Imana ihahereza. Salvation si niki? Umva salvation ico bivuze. Salvation agakiza ni ugucungurwa, ni ukuvanwa mu byaha, ni ugukizwa ibyaha n'ingaruka mbi z'ibyaha. Yego. Sins and the consequence of sin. Yego. Babyumvise? Ni ugukizwa ibyaha n'umwaka w'ibyaha byose bikavaho neza cyane. Kandi muri byo Imana rero ahubwo ikitwica ni ukuba ubanye n'Imana ute ku ruhe rwego. Mu kazi kawe ubana n'Imana ute. Ese ugiye kunezeza shobuja, ugiye kunezeza Imana? Icyambere ugomba gukora Bibiliya ivuga ngo iki ngo nawe mukoresha. Si mu Befeso berekana uburyo standard. Umuja agomba kubana na sebuja. Yego, sebuja umugabo agomba kubana n'umugore. Sebuja agomba kubana n'umukoresha. Baravuga ngo nawe sobuja menya yuko ari ukoresha nawe ubwawe mufite same one boss. Umuntu n'umwe wamukoresha we n'ukoresha dufite umuntu umwe w'umukire. Rero ndewe ntago nze kuvuga ngo niwe nze gukora agape ngo nze kunezeza agape. No, ni imbaraga zanjye ndi kuguha. Warangiza ukanyishura njyewe nguha amasaha n'imbaraga zanjye, warangiza ukanyishura. Ariko nibwo mbikora Imana yiri kureba uburyo tubikora. Rero iyo ukoze umurimo wawe ukawukora unoze Imana iteraho akantu. Damascene numvishijemo iki kintu. Umuntu uteka mu gikoni Imana irashaka ngo ukiranuke muri icyo gikoni cyawe urimo ukaraga ipano. Imana irashaka uneze bosi kandi nawe wowe uhemba uwo muntu kwiye kumva ko hejuru yawe hari uwundi mucamanza umukoresha kuko bose bazamakinga dore uwari ukenye n'uwari ukize on the same table imbere y'Imana. Yego, twese niho tuzahagarara baducira urubanza. Rero ntabwo bazama ngo uyu nguyu mu ijuru nta ntuza nta byo kuvuga ngo wowe wari ufite amafaranga menshi ubu mu isi hari uwo bavuga ngo uraca kuri tapi ruje, abandi baraca kubita twese ni kuri tapi imwe mwese mukeho. Yego, nta sumbanya ntaribaho, ahubwo twese tuzahagarara imbere y'intebe y'Imana. Umuntu ageragezwe n'icyo yari afite yagombaga gukora cyane. Ubundi mu ijuru judgment ariga abantu wenda judgment tuzaba judged n'iri jambo ry'Imana. Ntabwo Imana rizaducira urubanza, ahubwo ijambo ry'Imana niryo rizatwishinjira. Ntabwo Imana ifite umwanya wo kwirirwa ihamanya natwe ivuga ngo agape wakoze bigiye oya, ijambo ubwanjye rizakwihamiriza. Ubwaryo rizajya riza represent ibyo wakoze, ijambo rizakwihamiriza. Nose singise turifite. None se Imana hari uyibaza ngo
izaguhamya ari kubera umucamanza. Kuko yaravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Arega iyo mu rukiko ntabwo uburana n'umucamanza, uburana n'amategeko. Amategeko ni iri jambo, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Icyo umucamanza akora ni bwa bumenyi bw'amategeko kazi ayakoresha, akavuga ati itegeko wanyuranyije naryo ryagomba kugenda gutya na gutya ugahana. Rero mu by'ukuri igikwiye ku mukristo ni uko gukiranuka cyangwa se agakiza n'umurimo ni ibintu bigomba kujyana. Ahubwo umurimo ni inzira nziza cyangwa se ni opportunity nziza uba ubonye kugira ngo Kristo yamamare iyo ubikoze neza. Arimo byagenze kwa Daniyeli. Daniyeli gukora kuri kwatumye Imana imenyekana. Ahubwo nuko muri iyi minsi aho ngo Imana imenyekane ibitutu. Ubundi umurokore hari umuntu uherutse wageze ku myango ngo abarokore ni abarozi. Buriya ukijijwe neza umugisha. Rega Yesu yaravuze ngo muzakora n'ibiruta bidukwiriye kubera abanebwe Imana. Umugisha ku bandi kandi kirenze icyo kuba umugisha ku bandi utuma n'imibereho yabihinduka. Imibereho y'abantu bari kumwe n'umuntu w'Imana uri muri societe irahinduka. Kuko Bibiliya iravuga ngo iyo agace mu gace umukiranutsi azamutse agakira ngo agace umudugudu urishima ikavuza impundu. Niko Salomo yanditse. Ngo ariko iyo ikigoryi kizamutsemo kikaba ari cyo gikora muri iyo societe ngo biravuze ngo umudugudu wose ucura iki umuborogo. Kubera iki? Agapa arakize ariko ni umusambanyi. Twa dukobwa twose two muri quartier azatumara turarenganye. Abagore bose muri quartier wabyumvise ingo zose azatanga akazi bigendekeye kuri inequality. Yego wabyumvise. Ariko umukiranutsi w'Imana nafata ingoma najya ku ngoma Egiputa izari kubera niyo mpamvu ijuru ari ryiza cyane. Ni ingoma ishingiye ku gukiranuka. K'ijuru nugukiranuka. Rero dukora imirimo dukiranuka. Umunebwe Imana iramwanga. Tugana ku musozo. Imana ntikunda umunebwe, ahubwo ishaka ko dukiranuka mu kazi kacu ka buri munsi. Ikindi kwirirwa uri gusenga. Njye nigeze no kugenda ariko arabarokore tugira ndagenda mfata ibyatsi ndabisengera ngo bihinduke iki amafaranga. Kwizera aravuga ngo nukwizera. Nge byaranze arizeye cyane ntabwo ari wageze ku rugero rwiza rwo kwizera ndabise. Narizeye ahubwo numvise ijwi rimbwira ngo we kujya uba injiji bene ako kagira. Ufata ibyatsi urabisengera ndagenda ndabireka. Inzi neza yuko ndavuga ati ndizeye nzagaruka byabaye amafaranga. Garutse nsanga byarumye. Ndavuga ati wenda Imana izangera ibizeho byongere bizima bihinduka amafaranga. Garutse nsanga byarabuze. Ibyatsi ashwe ayo mafaranga birirwa bajya gushaka ayo ngayo bihishwe muri principle y'Imana. Wahagurutse akajya haranya Bugogo akajya kuba umupushayi akajya guterura intuza ayo mafaranga yacuye. Uwo ntakeneye gusenga. Ubundi we don't pray for money. We don't need to pray for money. None se wagiye gusengera amafaranga undi akajya hari akayakorera akeneye gusenga kugira ngo bigende. Ntabwo dusanga tubona amafaranga no burareka nze nkubwire gusenga ni natural law. Gusenga naryo ni itegeko. Ntabwo dusenga kuko hari icyo dukeneye ku Mana. Ubwo bivuze ko aba bantu basenga za Buddhisme, amateisme, abakina n'abandi bose baba bashaka ku applying the natural law ko hejuru hari supernatural. Umuntu wese muri wagira ubwo gap y'Imana nicyo ushatse kuvuga. Muri muntu wese afite gap. Kuko abadasenga Imana biremeye ibishushanyo. Wabyumvise? Biremeye ibishushanyo. Ni ukuvuga ngo umuntu abeshwaho n'Imana. Muri we afitemo space ikeneye kuzamo muri we. Umuntu agizwe n'ibice bitatu. Agizwe na icyo bita body, akagirwa n'icyo bita spirit, akagirwa n'icyo bita soul. Iyi spirit rero umuntu ashobora kuba afite evil spirit cyangwa se afite holy spirit. Ntabwo hajya habaho umunsi habaho nta kintu kirimo. Ari ikintu cyakira. Ni ukuvuga ngo iyo ahangaha hari evil spirit uyoborwa na kamere
uri imbata ya kamere, satani arakwemfuwansa. Yego. Niba harimo Holy Spirit, abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Ntabwo bibaho ko umuntu yavanga. Oya. Kuyu espace umwanya ntabwo ushobora kuvanga. Ihande wavuze ngo nta wakeza abami babiri ku murimo. Nuja gusoma urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 3 ku murongo wa 7 ndakeka nawe nkaravuga ngo bana bato ntibabashuke, gukiranuka niwe mukira. Babyumvise? Nta gukiranuka kwigisha kugeza ute kubaho. Ikindi Bibiliya Yesu yigisha avuga abahirwa bariho mu bice 5, yavuze ngo ngo hahirwa ariya ni ku murongo wa 8 ngo hahirwa abakiranuka. Abakiranuka nibo bazaba abana b'iki? Bazaba abana b'Imana. Abakiranutsi nibo bazabona iki? Imana. Rero nta bintu byo kuvanga byo kuba akazuyazi ngo wajyanamo akarengemo gatya na gutya. Murakoze cyane mwebwe mwari mudukurikiye tugana ku musozo w'ikiganiro. Damase wakoze. Turumva hari ikintu abantu bafashemo kubijyanye n'umurimo. Ni challenge abantu benshi bakunda kugira bagahura nabo mu buzima busanzwe. Bamwe bakanga gukora, abandi bakajya mu bintu byinshi, akagira ahantu spending imbaraga ze, ariko tubonyemo ko birashoboka gukira ukijijwe. Birashoboka no gukena ukijijwe nabyo birashoboka kubw'impamvu z'Imana, ariko ikima n'ubwenge umuntu yabishyizemo. Rero dukore dukiranuka. Damase reka nkwa amasegonda makeya ukoncluding kuri iyi topic umukristo n'akazi, hanyuma basi umuntu wakuri iki kiganiro cyangwa uri bufata akanya gato agira icyo yumva. Murakoze cyane. Dusoza gukora umurimo wawe neza n'uburyo bumwe bwo guhimbaza Imana. Gusubiramo ako gukora umurimo wawe neza ukiranuka n'uburyo bwiza bwo guhimbaza Imana. Yes. Nakumvisha. Icyo ni ikintu abantu bagomba kumenya. Ikindi cya kabiri, umurimo ni natural law. N'itegeko nta kubikwepa, nta kujya kwikwepera mu bihuru kujya gusenga. Cyangwa na hehe ni umurimo n'itegeko ry'Imana. Tugomba gukora mu gihe tukiri ku isi tuyigire nziza nubwo amaze gucirwaho iteka. Ariko nibito icya gatatu cy'ingenzi bagomba kuzirikana, nanjye nzirikana, nuko turi abagenzi tujya hehe mu ijuru. Nubwo dukore twiteguye yuko tugenda. Twe kujijwa iby'isi ari byo bituyobore, biduhindura abanzi b'Imana, ahubwo dukore nk'abagenda tujya mu ijuru. Twe kwibogwa n'isi, ahubwo tugenga isi. Dutunga amafaranga ntadutunga. Rero umukiranutsi, umukristo mwiza yakagombye kubaha umurimo, agakora neza uwo murimo akawukiranukamo, kuko no mu byo azagororerwa nabyo birimo. Ukora ni wo kana karaguhaye akazi, wikora nk'uri kumushimisha. Biravuga ngo ntitugakorere ku jisho, ahubwo kora nk'ushimisha Imana. Yego. Ibyo dukora byose tubikore ku bw'icubahiro cy'Imana, aho gukora ku bw'icubahiro cyacu. Ndumva ari byo bintu twakagombye kugumana abakristo, nibwo twanahinduka tukaryohera isi n'Imana. Damase turagushimiye cyane ko wabanye natwe mu kiganiro. Murakoze ko mwabanye natwe mwese mwari mudukurikiye. Akaba atanze conclusion cyangwa umusozo w'ikiganiro. N'itegeko gukora kandi birashoboka, gukira ukanakora birashoboka. Yesu yaravuze ngo ntago mbajyanye mu ijuru mbasize mu isi, muyigumemo ariko ntimubabise. Yandi magambo dukwiye gukora, tugakora imirimo, tukabaho, tugasenga, ariko ntibidutwara umutima mu gihe dutegereje yuko agaruka. Yes, mu gihe dutegereje yuko agaruka. Niyo mpamvu yanavuze ngo aho ubutunzi bwanyu buzaba niho imitima yanyu izaba. Means nidutinda cyane mu isi tuzasa nk'iby'isi, ariko nidukora kugira ngo nkuko abivuze nk'abagenzi, yes, tuzakora ibyo data adushakaho. Mwakoze cyane kubana natwe. Imana ibaho umugisha. Ikiganiro cyo nakagaruka baratwemerera tuzagira n'ibindi biganiro. Nta kibazo. Hasi musige comment mu ku bintu bindi mushaka ko twaganiraho, hanyuma tuzajya tubana mu bindi biganiro. Agape Live Rwanda turahari ku bwanyu kugira ngo tutegure ibiganiro bibubaka nk'abakristo cyane, dufashanye twubakane tujye mu bwami bw'Imana. Imana ibaho umugisha.
kuko mwabanye natwe. Ikiganiro cyo nakagaruka. Ciao, Imana ibarinde. Akoze cyane.